Nkurikire byanze. Inkweto se ziri? Eh? Yampaye nka data. Byagenze bite, umusa? Byagenze bite? Eguka, byuka. Byuka ariko ntujye mu muhanda batakugonga. Inkweto se ziri he? Inkweto ziri he? Inkweto ziri he? Inkweto ziri he? Ikwe. Turebe inkweto. Genda urebe inkweto hari. Ziri se? Ese wayobye umuhanda? None se uragenda uvuye he se? Uvuye hagana? Eh? Byagenze bite? Eh? Inkweto se wazitaye? Uvuye gufatiraho agacupa? Eh? Wapi? Uri gutaha ese? Uri gutaha agana he? Ariko he? Urimo urataha agana he mwa? Eh? Musaza, ngo ngwino nkwereke aho wegukira. Zamukira hariya nkwereke ahantu uca. Nkwereke aho uzamukira. Hano imbere. Cyangwa wigendere muri rigore mpaka. Kuko kugenda mu muhanda byakunaniye. Niko ye. Ngaho zamukira aho ngaho. Zamukira hariya. Aha do. Hano haroroshye. Aho eh. Zamukiramo. Aha, ngaho haguruka neza ariko ugende neza.